ntabwo nabibuza, ariko ibintu byo kwishora nyine gukora sexy kandi ari umwana usanga atari sexy. Ni ibiki? Ni imibonano mpuzabitsina. Ntabwo ari byiza, kuko kuri iriya myaka se byagufasha iki? Nta nyungu ntayo. Kugira ngo mbe umwamikazi rero nyine numvaga nkunze gakondo. Sakwe. So nciye mu ishyamba rirahubangana. Aha, nk'uko dusanzwe tubazanira abatumirwa bagiye batandukanye hano kuri FN Rwa TV, ubu muri aka kanya twabazaniye abanyamideri cyangwa se abatambutse, katubyite gutyo, baramodaringa abandi nti ewana fresh. Ubushize twagiye tubabona mu birori bigiye bitandukanye, ariko ubu twababazaniye kuri FN Rwa TV. Turahera iburyo bwanjye banyibwira ngo bakwitane. Amazina yanjye banyita niyo njya nshima hope. Umukobwa w'imyaka 15. Nturutse muri groupe yitwa Lions Fashion cyangwa Lion Fashion. Yego. Aha. Amazina yanjye yitwa Akariza Ange. Mfite imyaka 16. Niga mu mwaka wa gatatu, nanjye nkaba nturutse muri Lions Fashion or Lion Fashion. Aha. Twari dusanzwe tubazana rero abantu basa nk'aho bari mu kigero cy'imyaka 18 kuzamura, ariko ubu twabazaniye menye biri bwaze kuza kuryoha. Hope, duhereye kuri kariyeri yawe, kubera iki wahisemo iriya kariyeri yo kuba umunyamideri? Umunyamideri rero nabihisemo nyine narabikundaga, bishoboye nyine numva mbikunze n'umutima wanjye wose, nakuze mbikunda. Uhereye kera cyane ubikunda, ese kuki nta bindi wigeze ukunda? Sinzi, nawe nyine nakuze numva niyumvamo fashion cyane. Aha, iburyo bwawe. Nanjye nkunda fashion, ariko ntabwo ariyo yonyine nkunda, gusa fashion ndayikunda, iri mu muryango wacu. Ntabwo ariyo yonyine ukunda, ni iyihe yindi ukunda? Nkunda kuririmba. Kuririmba? Aha, urakoze cyane. Uraturirimbira akantu gatoya? Ndabikunda ariko ntabwo. Sha, waturirimbiye? Ndabikunda ariko si. Eh, ukunda kuririmba ariko impano yawe ni fashion, kumodaringa. Hope, ese kuki ari wowe mu kirori cyabaye ubushize ari wowe wabaye umwamikazi? Kugira ngo mbe umwamikazi rero nyine numvaga nkunze gakondo, nyine nkabyiyumvamo nyine numva ndabikunze, kandi nyine numvaga nanabishoboye, ahanamisemo mu bayikora numva nyine ndabyishimiye kuko nayo nyishoboye. None se kuvuze gakondo, gakondo yizihe iki? Ikintu nziho gakondo ni umuco nyarwanda, kandi nyine twese dukunda, cyangwa wenda ku ruhare rwanjye nkunda, nakuze nkusangaho nyine numva ndawukunze. Aha, turabwira abakurikiranye FN Rwa TV gukomeza mukora subscribe, mugakora share, comment, kugira ngo dukomeze tubazane ibiganiro bigiye bitandukanye ndetse n'impano zigiye zitandukanye hano mu karere ka Rwamagana ndetse no mu zindi ntara. Aha, turacyari kuri Hope hano iburyo bwacu. Hope, uvuze ku kintu cy'umuco kukunda kandi wanawumvisha agaciro igihugu cyawe. Igihugu cyawe. Aha, sakwe. So nciye mu ishyamba rirahubangana. Reka mugenzi wakunganire. Inzara y'umusore. Ongera ijwi twumve. Inzara y'umusore. Inzara y'umusore. Sakwe. So aha, kitihi. Ifaranga riguye ku meza.
Nibyo. Ntabwo mwese mukizi. Aha. Umuco rero hari igihe habaho no gusakuzanya cyangwa hakabaho guca imigani. Imigani si urayizi? Ngaducira akagani kagufi basi. Kera habayeho. Habayeho nyine umugani wa Nyirayombya na Muti wa Nyombya. Yego. Umunsi umwe nyine kuko Nyirayombya yari nyine yarafite bosi wayo ari umugabo. Muti wa Nyombya ifite bosi wayo ari umugore. Muti wa Nyombya rero aza gupfa. Nyine iza gupfa iyo yari imbwa. Imajije gupfa. Nyirayombya nyine uwo mubosi yajya abireya nyine akabona ntiyishimiye kuba yabiriho yiwe yarapfuye akajya yifata nabi cyane. Sinjye wahera hahera umugani. Ahubwo ati sinjye wahera hahera umugani. Ese umugani bawuca sangahe cyangwa bawuca gasangahe? Bawucaga nijoro ariko n'ubu bawuca nijoro nyine nuko. Ubuse ntabwo duciye umuco? Oya ntabwo duciye umuco kuko nyine wari ubimbajije ndabivuze kubundi mu busanzwe nguca nijoro. Mugenzi wawe harya watubwiye ko witwa Anje. Anje. Anje wewe nta mugani uzi? Ngenzi imigani miremire. Imigani miremire. Atubwiye akagani kagufi ariko nako kari mu migani miremire sibyo? Nta migani y'imigenurano uzi se? Urayizi imiki? Ngatubwire nk'ibiri muri yo. Imigenurano. Imigani migufi. Njyewe mvuga uko mbyumva. Mufashe. Umugani wa mbere w'umugenurano avuga ngo uwubuze ubwenge ashima ubwe. Baba bashatse kuvuga iki rero? Ubuze ubwenge ashima ubwe. Nyine. Impamvu ubuze ubwenge ashima ubwe. Nyine njye nk'uko mbyumva ku ruhare rwanjye murumva ari nk'uko nyine nk'umuntu wenda yaba ari umuswa nyine akumva kuba ari umuswa nyine agomba gushima ubwenge buke afite. Nawe urawibutse ngatubwire. Umutwe umwe wifasha gusara. Umutwe umwe wifasha gusara. Ese uwo mugani bakunda kuwucira umuntu umeze ute? Umuntu nyine wumva atagisha inama bagenzi bakumva ibintu byose yabigumana akumva ko ashoboye abandi nyine nta kintu bamuhindura. Tugarutse kuri kariyeri yacu ya fashoni endi modaringi, mubona ku bijyanye n'impano ya fashoni modaringi ni iki kikunda kubagora cyane mu bijyanye no kumodaringa kwanyu? Tukunda kugorwa n'ubushobozi. Ubushobozi turacyafite ubushobozi buke cyane kuko hari igihe nyine tujya gukora nka disayina ugasanga biradusaba ibintu byinshi, ibikoresho byinshi twe tutabona. Ubwo nyine mudufashije mwadutera inkunga mwaduha ibyo bikoresho bike muri ibyo byo byaboneka. Aka kantu se noneho ni agaki? Bakita agasakoshi. Ni agasakoshi? Ubuse harimo iki? Isakoshi nyine nk'ahantu hatwaye imodoka. Agapfukamunwa. Harimo n'amafaranga? Ese ko ukiri muto y'amafaranga uyakurahe? Hari igihe aba ari makeya cyane ku buryo nyine ku rwego rwanjye ntaba nyafite. Aha utubwiye nibura muri kano gashakoshi harimo nk'amafaranga aho ugereranya utubwiye. Ngahe? 500. Magana atanu ko ari menshi. Ubuse 500 bayakuye he? Mu rugo baba bayampaye. Cyangwa ni sheri? Oya. Ubuse nturagira sheri? Ati ndacyari umwana. Ndacyari umwana? Ko nzi ko se hari
wabona Anje wamufite. Anje tubwira, ntabwo ufite she? Oya. Ndi single, no searching. Eh, single, no searching. None se kuki hari abagenzi banyu bafite abasheri biba byatewe n'iki? Biterwa nyine nuko biyumva cyane imyaka bagezemo akenshi nyine biterwa nako. Hari igihe ugera mu myaka bitewe n'uri we nuko wakuze nuko wiyumva ikakongoza. None se ko mu myaka cumi, ubundi mu myaka cumi n'ibiri, cumi n'itatu, ko hari abajya batwita kandi bafite iyo myaka, bo ntabwo baba bafite abasheri? Baba bafite, ariko nyine ni kwa kuntu usanga abaritwaye nabi, ntibamenye agaciro kabo, cyane cyane nk'umuntu w'umwana. Bandeya nkabona nyine tu kuba yagira uwo musheri wenda ntago nabibuza, ariko ibintu byo kwishora nyine gukora sexy kandi ari umwana usanga atari sexy. Ni ibiki? Ni imibonano mpuzabitsina. Ntago ari byiza kuko kuri iriya myaka se byagufashe iki? Nta nyungu ntayo. Mwunganire twumve. Aravuze ngo nyine ngo ni ukwitwara nabi cyangwa se ni imico mibi. Akenshi ni ababyeyi babo cyangwa ababarera baba barabigizemo uruhare batarabagiriye inama. Rero umwana cyangwa hari nk'ikintu buri iwabo yabona umuntu ukimuha akumva ko amukunze nta kintu yamwima. Cyane cyane ubundi abantu bakunda gutwita ntago akenshi ntago baba bashutswe. Hari ukuntu nawe umuntu waba wagiye ahantu umuntu bitewe n'ukuntu usanzwe umuzi yagusaba ikintu kumuhakanira bikanga nyine bigaheraho. Se ku myaka yawe nta muntu wari wagusaba ikintu ukumva kumuhakanira biranze? Ndaguha urugero rwa hafi. Inshuti yawe ufite amafaranga, ufite n'ikintu ugiye kugakoresha, irayagusabye. Icyo kintu ni ingenzi kandi n'inshuti yawe ni ingenzi. Urumva ntabwo wamwima ayo mafaranga kandi yabibonye uko yafite. Ako kantu ujugunye umunsi keza. Bivuze ngo arya buriya mubyita ngo ikira. Reka mbivuge nk'uko Hope yabivuze. Ni ukuvuga ngo inshuti yawe ikwatse sexy ntabwo wayihakanira? Oya, byaterwa n'uwo mwanya. Inshuti nyine ziri mu byiciro. Wumva inshuti njye navuze nyine ni inshuti magara. Ariko twari turi ku ngingo ivuga ngo kubera icyo abana bari munsi y'iyo myaka batwara inda. Kenshi nyine hari ibintu baba babuze iwabo cyangwa se ababyeyi babo batarabagiriye inama kuri ibyo bintu. Ese ubona ari iki kibitera Hope kugira ngo abana bishore mu mibonano mpuzabitsina? Akenshi bikunda guterwa n'ubushobozi buke bw'iwabo. Ugasanga nyine hari ikintu yakabonye iwabo nyine ni inshingano z'umubyeyi. Ugasanga ntakibonye agiye nko kucyifuza ku musore umushutse akamubwira ati vayo ndakiguha. Ugasanga nyine biramukuruye aragiye yishoye muri iyo mibonano mpuzabitsina. Nyine ugasanga atwariyemo izo nda zitateguwe kubera ubwo bushobozi buke iwabo. Wowe nta kindi watubwira? Cyangwa nyine ugasanga niba nabyishoyemo wenda ari nk'umuntu nyine babyumvikanyeho, usanga ntakoresheje agakingirizo, bigatuma nyine yakandura indwara cyangwa agatwara izo nda zitateguwe. Ko numva usa nkaho uzi amasomo ku bijyanye n'agakingirizo, agakingirizo ukaziha iki? Nta kintu kirenze bizo cyane ni uko nyine abaganga bagiye badushishikariza kenshi kuba niba unaniwe kwifata wagakoresha. Tubwire agakingirizo ukaziha iki? Agakingirizo nkazi ko karinda umuntu gusama cyangwa izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, ariko ntago ari 100%. Ese wowe wari wagakoresha na rimwe? Oya. Habaho udukingirizo tungahe?
Twinshi. Turamoka angahe? Abiri. Aha. Ayahe? Hari utw'abakobwa hari n'utw'abahungu. Ese wari wakabona kuva wavuka? Yego. Wakabonye? Tica iyo agiye kutwigisha. Tica ni gasinatu yarakazanye arakatwereka k'abakobwa. K'abahungu ko nyine nari nsanzwe nkazi kuko nta hantu kataba kaje. Aha, Anja ati agakingizo k'abahungu asanzwe akabona nta hantu kaba katari. Ni ukuvuga twabaye twinshi. Ese Hope na Anje mu bijyanye na kariyeri yanyu ya fashion cyangwa se modeling mubona nta kintu ishobora kubahungabanyaho cyangwa se ikaba yaba inzira ya mbere yo kubakururira cyangwa se yo kubashora mu mibonano mpuzabitsina bitewe mu bishuko by'abantu rusange baba baje kwitoza mu mideli yanyu? Oya, ntabwo byadushoka ngo bidushore muri iyo mibonano mpuzabitsina kuko abantu twitozanya tuba twaje mu kazi, ntabwo tuba twazanywe ngo no gutera itani iki no guteretwa ibintu nk'ibyo. Ati rero nyine ndumva nyine nta hantu byahura kuko buri wese aba yaje azi ikimuzanye, aje mu kazi ke agomba gukora. Niba ari ukwitoza tukitoza tukaba twafata inzira tugataha. Aha, mwarimu wawe rero ashobora kuba yarakubwiye ngo uzavuge ngo twitwara neza, nyamara Anje we yari ari hanze babivuga, wenda reka twumve ko hari icyo yatubwira. Ntabwo nari ndi hanze ariko namwunganira. Fashion nyine utitwaye neza yagushuka, ngenda byemera ko yagushuka kuko ushobora kuza hano ufite impano yo kumodelinga. Twese nyine ntabwo tuba tunganya ubushobozi. Ukabona umuntu ahora ahinze imyenda yambara neza kandi wowe wenda ufite imyenda ubwo rero umuntu ugushaka uha ikintu akaba afatiranye intege nke zawe akakubwira ati ndakugurira imyenda, byakubita na yuko nawe uyikeneye kandi ababyeyi bawe bataguhaye impanuro cyangwa batakubwira ati mwana wacu nta musoruzi dufite, ujye wihangana tuzabikubonera si uko tubikwiye. Nyine bagafatirana intege nke ze ubwo bakaba baramushutse. Fashion nyine yagushuka utitwaye neza. Urakoze cyane, ndumva mufite ingamba nziza. Ese ni iki mwakibwirira bamwe bashukwa byoroshye cyangwa se bishora mu bishuko kubera ko babonye bagenzi babo wenda bafite ibyo badafite bakaba bakemera kujya mu bishuko hirya no hino? Ikintu nababwira nibirinde abo bantu babashuka, babirinde. Kuba ufite ubushobozi bukeya ntabwo bivuze ko kuba nyine nagushuka aribwo ikibazo nyine kiri bukemuke ikibazo cyawe. Ahubwo ikintu nyine nababwira bakirinda abo bantu babashora muri ubwo busambanyi ngo ni uko wenda hari ikintu bagiye kubaha. Nibihangane, bihanganire ubukene bafite, hari igihe wabuvamo bitewe n'Imana. Ni iki wabibwira? Ndunganira mugenzi wanjye Hope. Abantu nyine bashukwa no kubona abandi bambaye neza, ntabwo baba bazi aho babikuye. Rero bajye banyurwa na bike bafite, bakore kariyeri yabo neza. Ushobora kuzwa ugafashoninga, hari umuterankunga akaba arakubonye aguhaye buri kimwe cyose ukeneye bidaciye muri izo nzira mbi nyine. Icyo ngiye nababwira. Ndumva ibyo twakwiye kuganira by'ibanze ndumva tubiganiriye, ariko dusoza mu cyiciro cyacu dusanzwe tuzaho, dusorezaho icyiciro cy'ubumenyi rusange. Wigeze wiga Ikinyarwanda? Narakize. Warakize? Ikinyarwanda bita amagorane, urakize? Oya, sisa ntabwo ndakiga. Amagorane ntayo uzi? Ndumva nayanze. Ntabwo uyazi? Ndayazi. Urayazi? Ngaho mvugira ngo umwami anywa amarwa. Umwami anywa amarwa wihuta. Umwami anywa amarwa. Umwami anywa amarwa. Umwami anywa amarwa. Umwami anywa amarwa. Tubwire.
Umwami anywa mwa Umwami anywa amarwa. Umwami ama Oya, umwami anywa amarwa, ubivuge wihuta. Umwami anywa amarwa. Umwami anywa amarwa. Umwami Umwami ama All right, rero nkuko dusanzwe tubazanira abantu bagiye batandukanye uyu munsi twa turi kumwe n'umukobwa ukiri mutoya cyane bita Hope ndetse n'undi bita Ange. Abakobwa bakaba bafashioninga muri fashion bita line fashion cyase line modeling hakabaho n'icyo bita lens fashion. Mwakoze kuza kuri F1 TV kandi tubabwira ngo mukomeze mukure mugejuru kandi mukomeze mwirinda ibishuko bya hato na hato kuko byaziye cyane cyane abana mukiri batoya. All right. Audio Jungle.